Ndi papa sava. Abashaka kugurisha ibijerekani amabote ibintu byose mufiteho mu rugo n'ibyenda bishaje ibikapu bishaje hatuye kazi yaje kazi yaje ibikweto bishaje ibijerekani byo guhomesha n'abashaka kubigurisha kazi hatungi yaje yemwe hatungi kazi arashaka kugura ibikweto bishaje ibijerekani amajerekani yameretse ibyuma hatungi yaje Hatu bite byawe uri muzima ariko abagome n'abagome uko ndi umuntu wakuroze Hatu ariko semana Hatu warasaze waraturuwe wataye ubwenge Utewe n'ibiki ariko gafi. abarozi ni babi we mbega abagome Hatu uvuye ku ipikipiki ugeze ku nzuma ariko mana Ahubwo wowe watewe n'ibiki? upfuye nk'umugome Hatu ye baba Nje ndi mu kazi kanje. Ashabagiye byiwe ariko Hatu mbega gupfa nk'umugome mbega gupfa uhagaze ye baba we ariko se Hatu ariko usigaye uniba nawe zakubona ariko usigaye uniba Gafini Uwisitara rero kuko iteye mbega ibibazo ubuse njye ndiye wakabimenye se nyine ko nanjye sinatwaraga moto se byanze bite Hatu ndi gushaka inoti ubuzima burahinduka hatunye ibidamara byacitse amabase inzuma abafite ibijerekani byo komesha abantu bafite amabati hatunye yahageze akazi ni kazi mwese tubyumve kimwe hatunye kazi ni kazi yaje gufata abafite ibikobote byashaje ibijerekani byamenetse ibifuka by'ibintu byose biri aho tubibyaza umusaruro yongeye yahageze abafite ibikapu byashaje byose turi kwambira isyata tukayabyaza umusaruro Manuel Manu wazanye turunevisi ngikorera itara wa kintu murambwiye ngo Manu cyo ni gice ufite inyuma se uravuga kase kanyine n'agapeti iyo nzoga wikuye iyi nzoga nyine nyikuye muri za zindi nyine rambwiye zo kwakira umushyitsi ninde uyiguhaye kuko waraguze nye kandi mwari babiri ubwo gukuramo kamwe nk'akanywa hari ikintu byaba bitwaye kandi Manu je buri gihe uramvangira kabisa ukiri wanyu mu cyaro wari ufite ubwenge kuki wageze nanga ko bikigurye ariko n'ubundi ubwenge ndabufite ariko iyo haje mine nyine byo kuzana igikobwa nka kuriya sha sinzi ahantu nanjye akenge gahita kajya pe mitangira ngo wenda mba numva ubwo ngomba bufite ariko wagira ngo nibupfundikiye Manu mwereka mubwiza ukuri kabisa je nzakwirukana ibintu nakubwiye wabikoze undi ni wanyirukanye nakwirukanye ntese mbese ngo nyine ngo iki kinjira nyine ngo nanjye ngo mite ndebaho ndigitira kandi Manu uri kwihuta kabisa umvangira cyane narakubwiye ngo nimvuga ntukajye umvugiramo wumvise mvuze ngo iki uravuze ngo singajye nkuvugiramo ngo ngiye nkureka yivugishe ibyo bagomba gukora wabikoze byose nabirangije nakubwiye ngo uteke umuceri uteke agafiriti ufate n'ubunyobwa ubishyire ku ruhande wabikoze nyine akanyobwa nyine ko gasigaye nyine nari ngakaranze bikwakwanye vuba vuba rero ubwo feri niyo udukingirizo nakubwiye watuzanye udukingirizo watuzanye nyagasani bigenze bite buryo uzi ko ndinjije koko naguze isigara warugoryiwe koko uguze itabi nakubwiye ngo nguru udukingirizo wakintu none se umva igitekerezo cyose ngira nyine cyo kugura isigara narebye ndavuga ngo n'ubundi ushobora gusanga kiriya gikobwa kimwe itabi nyine na cya kindi cyavuye ejo bundi none mpita ngura isigara zeba aho ngaho mva imbere
teka ubwo bunyobwa vuba vuba kandi nazo umenye yuko ugomba guhita ugira ute none se ubwo natinda kuza se natinda kuza wowe umenye yuko ugomba gukora ibyo ukora uranywa kandi none se umva nyine Ziba. oya umva nyine hari ikintu tutakoze none se gaze ngende tutayizimije gaze ntabwo wayijimije ntabwo ndayizimya nyine hano oya none se ubwo nzeye ariko se umva nyine gahunda nyine kuri football iyi nzoga se inzoga y'imana imwe nyinyweze zamura nyine ariko se tuzagaho uretse zamura tereza zamuka simbukira simbukira inyuma kimwe yes sheri karibu sheri boss ibijerekani bishaje ibyuma ibibati byashaje ibikapu by'ibingibi bifite bikomeye by'imikandara byose ndabigura njye nitwa Hatungi Kazi ndi umugabo nditunze mfite umugore n'umwana nkaba ntuye gatoto ndebera ahubwo nkorera umuti boss ubundi nikiriho nigire mu kazi ubusura rebye usanga narinduba boss ariko sohokera mu gipangu aha boss ntundebe gutya ngo ugire ngo ukundebe ukuntu natunze imodoka ntunga moto gusa nyine ubuzima nkora imibare nabi ndakina njya hasi ariko mfite icyizere cyo ko ejo hazaza nzaba umva urarebye usanga aha ngaha yarara ku buryo uza gutoragura ibyo bintu kwa digidigi ibikoto bishaje sinzi ngo ibisafuriya ngo n'iki waruntuwe urarebye usanga aha ngaha yarara ku buryo uza gutoragura ibyo bintu ubwo uzi gahunda agera afite mu mutwe n'ukuntu uri kumvangira wimfata nk'umujura ni ukuri toka wowe niba ubifite nkorera umuti rwose ukabyara wendeye ko nabona yo kurya gusa njye ndiyanze mbese n'ibibote bishaje niba hari na bote waguze kandi ndabizi hari igihe mujya mubipfusha n'ibibase ugasanga murabijugunye ibintu by'ibidobo bishaje utuntu tw'utwuma nk'utu ngutu ibintu ni ibintu bifite agaciro funga uwo munwa wawe ndavuze ngo sohokera mu gipangu aha tumuka nawe uri ku isi uzabona tumuka uzayisohokaho nawe rwose wankoreye umuti nka ndavuze ngo tumuka mvira mu gipangu ukomeje ko kako bose wamfashe nk'umujura kandi uko ndeba ukuntu nigeze imodoka nigera na moto wowe ugeze imodoka na moto byose urabivuga ngo bingirire izenyu va mu nzira abantu utanyicira gahunda dufite gahunda isi ko idasakaye ubu se unkoreye umuti nanjye nkiberaho nakubwiye ngo ntumuka imbere uzatumuka nawe uri ku isi gatumurwa n'iminsi wambwiye ariko wa mugabo we nanjye ko nagize imodoka nkagira na moto ubuzima bukampinduka ubwo wiratana igiti yo abafite ibijerekani Hatungi Kazi ni kenshi yageze baturage mwese muzatubyumve kimwe abafite ibitabo igiti nakariho we bigenze gute nyine kavuyeho papa savu ngira ikintu inde papa savu ceceka ndabizi ugira umunwa ubwire ko nta kibaye bigenze bite nyine nakufite nyine sinzi nimbara mwese cyangwa ara kandi njye narakubwiye ko utirinda kwawe rwose Manuel ndakubwira ngo uzaneza ibibazo ariko ntabwo ushobora papa zimuhamagara mirasi papa sava narakubwiye kabisa ntuzaneza ikibazo ntabwo undebera ibintu by'abantu bava mu cyaro bakanga kwicara ngo bige ngo kwiga igisirimu mu kanya yagize gutya mbona yacometse ipasi urumva abantu mwikishati ntabwo ariko byagenze none mu kanya niguriye agatapi gashyashya kiraza kirimo gukoropa kimena homo aranyereye ngo ashinga ivi iri nuza rimwe ngo ritaritebera mu nda buryagiye ngo mu nda rirazamuka byase hene ngiye ngo uburushaho kuba ryaguye mu gifu muhamagara mirasi we nese ko utamujyana kwa muganga njye mugiriye inama atararemba ndamubwira ni rero genda ujye haruguru ku ruhande rwo kwa Gerard hari umugabo wari urwaye ejo bundi nabonye nawe yari yaravunitse umubwira aguye ku binini kuko atarabimara urumva niba bitarashira aguyeho kigeza aranywa ibinini nawe wanyumvira niba kwiburaka kiriho we afite ibinini bakuye i Burayi bijyanye no gutebera kwaryo kuvunika ni rusange y'ikivuri hanyuma si ryo ryatebeye haraza kwikanira agiye kwituma maze rimanuka ariko igiti uba muzima ese mubeshya papa sava nyumvira niba kaguruka kiriho kurana ukajurira kandi uri umuntu w'umugabo arira nk'umwana ariko se uranyita umuntu umugabo wa niyo ujya gukora ibintu by'uburaya ukabikora neza ndutagiye kundenza urugo kandi ugira umuntu uburaya none se ngira umunwa uyu nguyu ucuruza ibintu by'ibisakarapu by'ibintu by'ibyuma niyo nda yawe aruzanye uriya duhuye azamuka se Hatungi
muhamagara ambulance we si umuntu usohotse ari mu gipangu w'inuza w'inzu w'inzu niyo mwari mugiye gusambana iki kiravuga ibi bazirima mutamvuza mu telefoni bamakara wese n'ubwonko bwatokowe bamakara ababyeyi ndapfuye we kuvanga ibintu ubwonko bwatokowe nose uyagenda ajya musobanurira asohotse uw'ibyuma ukuntu hata byagenze ukuntu byagenze yanyereye ku itapi nyine rita ritebera mu nda noneho anavunika hano yaragiye no gushaka ibinini ariko urumva ibibazo byagiye no mu bwonko urumva ko ari kuvugisha uw'inzuma nyine uw'inzuma we yaraje gushaka inuza inyumo ayowe papa Sava arimo arakubeshya arambwiye ngo ufite igikobwa kigiye kuza ngo ninde abantu narokera ngiye kugenda neza arafasha ndenze urugo akaguru mise nkabura ndumva nakariho papa Sava we uhanutse hejuru hasi arana nuko maranjugunya ndengeje urugo ariko degiti ariko niwe wanze gusimbuka neza nari gusimbuka neza se nufashe inyuma ugahita usundura ukajugunya nari mubwiye ngo asimbuke neza murenze ingaturugo ariko se uburyo ufata umuntu mubana ngo haje uwo mukobwa utanazi niba uwo mukobwa se iki nese ubundi uwo mukobwa aje mukaganira mwese muhari byatwara yaba yese ari ubugome yari afite none se uriya ni umukobwa uje ukunda nk'uyo ndakuganira imico ufite ni iyihe uwo mukobwa niyaza mukaganira n'uyahari niba mufite kuganira ibyo muganira by'umwihariko mukabwira muti turaguheje ariko udasunda uyu muntu none ubwo nusanga avunitse itako ufite amafaranga yatije nazinjye kumukanda mu banza na filiyemo imbere ndi kumva n'akaguru kariho agabanyije uburaya buri mu bugoryi ayoya papa Sava fata hano ko wakwihanganye kuri umuntu mukuru fata ku rutugu wakwihanganye fata ku rutugu siko wakwihanganye ndakire kurajyawe rero n'igikomeza kujya wakwihanganye ntabwo nabasha kugenda we ngaho ujya ku mugongo guhe jya ku mugongo ntabwo byakunda nabyo terura papa Sava oya uretse twumve ngo birimo oya hose mwicaze duhamagara mbere icaza neza ufite mituweli icaza neza ubu nazi iki kwa digidigi ufite mituweli bamubaza mituweli nabyo ntabwo ubizi niba yifite cyangwa atayifite nzongera kubona n'indaya we